Reka tubasuhuze mwe mudacikwa n'ikiganiro impamba y'ubumenyi ndi Barore Cleophas n'umwanya twakira amabanditsi b'ibitabo tuganira ku bitabo byabo dufite rero umwanditsi muri aka kanya igitabo cyakise umurunga budaheranwa mu Rwanda kiri no mu magambo ahinnye UBR umurunga budaheranwa mu Rwanda tuburaza kumubaza kuri yo kuri uwo mutwe w'igitabo ariko cyane cyane ikigamijwe no kuganira ku byanditse mu gitabo ni madamu Cecile Umuraza Wase ikaze mu kiganiro wakoze umutumirwa dufite muri iki kiganiro uyu munsi yize ubuforomo ihuye akomereza amashuri mu yahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda mu bijyanye ni vura mitekerereze clinical psychology ivura mitekerereze aha kuvura imitekerereze ikaze nanone mu kiganiro Cecile igitabo wanditse wakise umurunga budaheranwa wavuga ati no murunga w'ubudaheranwa ndagira ngo wenda uhere kuri ayo magambo abiri hari umurunga bakiri bato badashobora guhita bumva icyo ari cyo hari n'ubudaheranwa ni ijambo tukunze kumva ahubwo rikoreshwa cyane mu n'abanyapolitike ubudaheranwa bw'abanyarwanda dusobanurire uko ayo magambo ahura n'ibyo wize murakoze umurunga ubundi nkuko tubizi mu Kinyarwanda ni umugozi ukomeye unoze byagora umuntu kuhambura cyangwa atabanje kuwukomeretsa byagora umuntu kuwutandukanya udaheranwa rero nkuko mwabivugaga wenda muri rusange bisa nkaho bigaragara ko biri mu rwego rwa politike muri contexte y'u Rwanda ariko jyewe mu bijyanye n'ibyo nize byivura mitekerereze udaheranwa ubundi navuga ko ahari wenda ni ijambo rishya mu Kinyarwanda muri urwo rwego rw'ubuvuzi ariko ni nta nubwo ari bishya mu zindi ndimi nuko tumenyereye ko ubundi buryo bwo kuvura bukoreshwa ari ubuvamahanga ariko ubundi resilience ni ijambo rimaze igihe kinini muri uru rwego rw'ubuvuzi cyane cyane bw'indwara zo mu mutwe rikavuga iki rikavuga kudahera ahantu hagukomerekeje ahahise abanyarwanda dufite mu mateka yacu dufite ibyadukomerekeje resilience rero cyangwa se ubudaheranwa buvuga kudahera ha hantu hagukomerekeje ntihakubuze kuba ahuri ubu ngubu ndetse ngo hazitire n'ejo hazaza iyo ufite ubudaheranwa bigufasha kugira imbaraga ndetse ukaba wagira n'ubudahangarwa mu gukumira ibindi bishobora kuza bishobora kugukomeretsa ari bishya mu gitabo cyawe uvuga ko mu mvugo ya kiganga cyangwa muri iyo mvugo yivura mitekerereze ubwo ni ijambo rishya turimo kunguka ivura mitekerereze uravuga ngo niba waravuze ngo n'ibidukikije birakomereka bishobora gukoreshwa hiryo jambo wadusobanurira n'ibidukikije rikoreshwa ubundi mu byiciro bitandukanye nko mu bidukikije tuvuge iyo ahantu hatemwe ishyamba cyangwa kwa kundi baritwika ubirebye wagira ngo ntihazongera kumera ishyamba ariko buhoro buhoro rya shyamba riratoha rigasubirana ubuzima ubwo rero ni ukuvuga ko mu by'ukuri ibyo bidukikije biba byagize ubwo budaheranwa ikindi ni nko ku byuma ibyuma nabyo ibyuma nabyo imodoka ishobora kugonga uruhande rumwe rw'ibyuma bigize rukagorama bakagenda mu igaraje bakarugorora
neza bagasiga irangi iyo modoka ntuzamenye ko yari yakoze yamanuka gusa bitandukana n'umuntu umuntu ufite ubudaheranwa nubwo yabugira aguma ari wa wundi kugaruka mu gihe hari aho yakomeretse araho yego yakomeretse kongera kugaruka mibereho nkuko waruvuze uti imodoka iragororwa wakongera kuyibona ntumenye ko ariyo kuko yisubiza na ryarangi utishyamba rishobora kongera kumera nyuma y'imyaka runaka ariko ririnzwe ribungabunzwe rikagarukaho ku muntu bigenda bite ku muntu bigira itandukaniro kuko biterwa ubundi n'imbaraga we ubwe yifitemo kandi burya buri muntu wese afite ubwo bubasha ubwo bushobozi bwo kudaheranwa gusa akenshi bisaba ko hari undi izindi mbaraga ziturutse hirya mu muryango mu itorero se mu itsinda ry'abandi bantu abamo gusa hasa gutandukanira na bya biremwa bindi nuko umuntu we ntabwo wamugorora nk'icyo cyuma ngo usige irangi bimere nk'aho ntacyabaye umuntu nubwo yagira ubudaheranwa ariko aguma ari wa wundi wakomeretse bivuga ngo hashobora kuza imbarutso ntoya ikamusubiza hahandi birashoboka ko yanagaruka nyine akagira ubuzima ariko watandukanye n'icyuma wabyise urugendo ariko urwo rugendo mbere na mbere mbere y'uko tunarwinjiramo Cecile wize ubuforomo urabukora ubuhamya bwawe utanga muri iki gitabo nyuma uza kubuvamo ujya gushinga umuryango wo kwita ku bantu bafite ibibazo by'uburwayi by'indwara zo mu mutwe ndetse mu gitabo uravuga uti njye nahereye kubona abonaga mu muhanda ndashaka kumva iby'uwo muhamagaro niba ariko ndi buwite yego murakoze cyane mukomeje ku buhamya ubwo nasubira inyuma gatoya ngo mpere aho uwo muhamagaro nk'uko mubivuze watangiye ubuhamya bwanjye burimo mwarabubonye muri iki gitabo mu gihe rero jenoside yabaga nari muri paruwasi ya Nkanka nagiye gusura Masenge Tereza wahakoraga kuri centre nutritionnelle yaho jenoside rero iba ari hinsanga Nkanka ni hehe ubu ni muri Rusizi paruwasi ya Nkanka iherereye mu karere ka Rusizi numva bishoboka ko ari n'umurenge ubu ngubu bahari niba atari Nyamasheke oya ni muri Rusizi kuko icyo gihe ni naho hafi yaho niho hari hubatse komine Kamembe yaje kuvamo Rusizi ubwo rero hari igihe kimwe koko byari bikomeye ubwicanyi bukomeje hirya no hino ku isaha ya saa cyenda abakristu gatulika cyangwa n'abandi bemera kristu tuvuga ko ari isaha y'impuhwe z'imana mu Masenge umuheruka twitaba imana nawe twari kumwe Yudita aravuga ati nimuze dusenge aho twari twihishe duhurira mu cyumba kimwe aravuga ati nimuze dusenge nituramuka turokotse ibi ngibi buri wese abwira imana ikintu azayikorera cyangwa se niba mu yandi masaha aza kuza tunagiye tugende twasabye imana imbabazi z'ibyaha twaba twarakoze muri ako kanya rero niho numvaga mbabaye cyane pe numvaga icyizere cyo kubaho ari gike cyane ariko kubw'ukwemera ko imana ishobora byose njyewe mbwira imana ni nuramuka unkijije aka kaga mu gihe kizaza nanjye ntago nzirengagiza umuntu ubabaye ibyo rero koko nabivuze icyo gihe ariko mu by'ukuri byagiye binkurikirana imana incira inzira yo guhura n'abantu bababaye hari aho mvuga abana b'imfubyi twabanye
yaba inyarushishi tugakomezanya kuri apedike ndetse ne muri novisiya y'abayezuwiti Cyangugu hanyuma mu mwaka wa 2006 naje gukora urugendo rw'isenderezwa ndi umukarisimatike nza kubona umurwayi wo mu mutwe cyo giye nakoraga no ku bitaro bya kaminuza Butare urwo rugendo rw'isenderezwa twari turi kurukorera muri chapelle abazi Butare hari chapelle ya Kiliziya Gatolika ihari twari turi rero kwigishwa nuko mbona umwana w'umukobwa araje avirirana amashyira meze nabi hanyuma akinjira nyine kwahita ukubitwa n'icyuka cy'uko kuntu ameze hanyuma mitangira kusaba ko bamuvura ndamuvuza ajya mu bitaro bamaze kumuvura ibikomere bibabona ko ari ngombwa ko ajya mu bitaro by'indwara zo mu mutwe nabwo ndamujyana karayesi ya Butare ndakomeza ndamukurikirana nyuma ariko aza kwitaba Imana nyine kubera ubundi burwayi bw'umubiri hanyuma rero muri icyo gihe uwo twahuye nyine turi mu kwitegura gusenderezwa nyuma rero yo gusenderezwa mu muhango nyirizina w'isenderezwa hari umugabo witwa Christophe Habiyambere we n'umugore we Gasengayire Jose nibo bari bayoboye community ya Emmanuel icyo gihe Christophe aravuga ati muri aka kanya ni musaba Imana umurima mwazayisaruriramo njyewe rero ko nari maze iminsi nkora stage muri Karayesi ya Butare nahise nerura nyine ndavuga nti nyagasani umpe kuzasarura mu murima w'abarwayi bo mu mutwe kuko ndi muri stage narebaga uburyo babayeho muri icyo gihe rero ntabwo ari ugukabya mu by'ukwemera ariko hari umurwayi wo mu mutwe w'umubyeyi wakundaga guca ku irembo iwacu agakunda kuza kunsaba giceri cy'ijana biryo nyuma rero nza kwibuka ko mu by'ukuri ni umuhigo nari narahize mu gihe cya Jenoside nasabye kuba ari wo murima nasaruramo mbona ko uwo murwayi ko hari icyo anyibutsa mujyana kwa muganga mugejejeyo ndibuka n'umushoferi wadutwaye ahantu bacaga amafaranga 2,200 icyo gihe arambwiye aturampe 2,700 kubera ko imodoka nta muntu uri buze kongera kuyinjiramo iranuka ngize ite ndayamuha ariko ndamubwira nti uriya nawe ni umuntu ndamuvuza rero ubwo nari nabanje kugura mitiweli kuko nari nabanje kwaka amakuru ngura mitiweli ariko yari umurwayi mu by'ukuri warembye usaba igihe kinini cyo kuvurwa ko yamaze amezi 7 mu bitaro bampaye fagitire y'ukwezi kwa mbere nubwo afite mitiweli mbona ko iremereye nsubiyeyo kwishyura ya kabiri nibwo nahuye n'undi muryango nawe ufite umurwayi wo mu mutwe w'umusore ari yaratewe uburwayi n'ibiyobyabwenge barambwira bati rwose umaze iminsi wita kuri uriya mubyeyi dufashe kwita no kuri uyu nguyu ubwo rero niho nabonye ko ubwo uri umukozi wa leta nari umuforomo ku bitaro bya kaminuza icyo gihe rero nabonye ko inyota yo kubafasha irahari ariko ubushobozi mbona ni buke nibwo rero nagiye negera umukozi wa mitiweli de sante communautaire ndamutekerereza uko bimeze namubwira nti abarwayi urababona hano no mu mujyi wa Butare rwose bari bahari benshi cyane none maze kuvuza umwe mwereka fagitire maze kwishyura y'amezi 2 kandi hari n'undi hari n'abandi hirya no hino wafashe iki yambere y'imfura Francoise n'ubu aracyakora muri mituweli ya Huye bagiye muri RSSB ariko aracyahari ubwo rero arambwira ati rero ibyiciro by'ubudehe byari bitaraza Global Fund ifite programu yo kwishyura mituweli z'abatishoboye
icyo gihe ahita mpamagarira yo hamagara kuri siège ya Global Fund bamubwira bati rwose nta kibazo ni mukora urutonde abo bantu tubahe mitiweli nuko rero byatangiye ndabwira ubuyobozi bwariho icyo gihe ndabwira ba feri sosiyali mirenge yose mbwira no mu visi meya w'uruhare ariko nkabona ntibyihuta hanyuma gihe rero nitangira amatangazo yaba mu kiliziya gatulika mu nsengero abantu rero barakubita baruzura baza ari benshi cyane ntangira gukora rwa rutonde mu ntangiriro nduva naratanze urutonde rw'abantu 357 bose babaha izo mitiweli zitishyura ariko bo ni mitiweli gusa bisanzwe by'ubukene si ikibazo cy'uko bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe oya nta na precise nari ni imiryango ariko ifite umurwayi wo mu mutwe kuko banza byari bitara naba ko umuryango wose ari itegeko ariko kuko twari tubonye ayo mahirwe Global Fund tarobanura twashyizemo imiryango nuko rero natangiranye nabo noneho n'abandi bari bahishaga mu rugo batavurwaga baratangira barabazana turabavuza noneho n'uwo tubonye mu muhanda kuko ubwo tubonye ninde ni wowe nk'umuforomo mwamaze kubitsinda bo ubwo bimaze gusa nibifasha uwo murongo sinatinya kuvuga ko ari n'amahirwe nagize yuko ubuyobozi bwariho icyo gihe bwahindutse kuko ubwari buje bwarabyumvaga mu bitaro oya mu buyobozi bw'akarere hanyuma izo mitiweli zikaba ziraho Global Fund zazishyura hari n'igihe twabaga twaratanze urutonde rwose wenda umuntu yari ayifite bigaha amahirwe wa wundi dutoye mu muhanda nonaha ntaho yari yanditse hanyuma rero ubwo jyewe Cecile nka Cecile w'umuforomo byagarukiraga ku bitaro nka Cecile nabona uwo murwayi nkabwira visi meya wari uhari yaradufashije cyane niwe Mugeni Christine nakabwira polisi kuko ntabwo wapfa gufata uriya murwayi wenda ufite n'amahane mu muhanda ku mpamvu z'umutekano we n'uw'ibintu ashobora kwangiza biba byiza iyo mujyanyemo n'inzego z'umutekano ubwo rero twagira gutya tukabitegura noneho na ba bandi bari mu muhanda cyangwa no muri twa dusantire two hirya no hino mu byaro tuzi abo bantu baje kugeraho tukoramo amatsinda ashingiye kuko batuye noneho rero muri iryo tsinda bakavuga bati hariya hari umurwayi nubwo we nta muntu waje mu nama ariko twebwe turamuzi noneho rero rya tsinda nawe rikamuzana tukamujyana uzarekura akazi ute ujya gushinga uyu muryango ubitaho hari mu mwaka wa 2010 mu kwezi kwa gatanu ku itariki ya 26 nari naratse buruse yo gukomeza kwiga ngo nkore masters hanyuma mbona kugumiza mfite iyo nyota yo gukora uretse no kuba ari igikorwa cy'urukundo ariko nari naranabyize muri kaminuza kandi nkabona ko ari ikibazo gihari gihangayitse umuryango nyarwanda akazi mu by'ukuri nagasezeye ntavuga ko ngiye gukora ibi ngibi navuze ko ngiye gukomeza amashuri yanjye nubwo bitakunze ngo mpite nkomeza kuko aho nari nizereye financement ntabwo yabonetse ariko nahise mbyinjiramo numva kuba akaguru kamwe kari aha kandi kari hariya bidahura uri rero mu muhamagaro no mu muhigo yego mu gitabo cyawe uravuga uti nahisemo gukoresha uburyo budakunze cyangwa se bubusanye n'ubusanzwe bukoreshwa mu kwita kuri aba bantu
Yego. We wahisemo ko imiryango igira uruhare mu guherekeza aba bantu bafite ibibazo by'ihungabana bigera no ku burwayi. Yego. Ubona iyo approche cyangwa ubwo buryo bwaratanze iki aho mukorera nibura? Aho dukorera nanjye n'uwenda n'uburyo bwari busanzwe bwo kuvuga ngo umurwayi ajye kureba muganga kuruta ko mushyiramo imiryango yabo. Ubwo buryo jyewe nabonye bwatanga umusaruro, uretse no muri Huye nabigeragereje kandi nkabona bishoboka. Nabonye bwaza ari igisubizo ku kibazo ubushakashatsi bwa RBC bwo muri 2018 bwagaragaje imibare myinshi y'uburwayi bwo mu mutwe ko bwakorewe mu gihugu cyose, ariko cyane cyane bwagaragaye uri ku kigero cyo hejuru ni agahinda gakabije, depression, n'ihungabana byagaragaye mu baturage muri rusange bakorewe ubushakashatsi, ariko bigira umwihariko ku cyiciro cy'abacitse ku icumu. Icyanteye rero kushyira ubu buryo cyane no mu gitabo ni uko mu bigaragara abantu 94.7% cyangwa se tugenekereje 95% ko abantu ntibaba mu bice ntabwo bagana serivisi z'ubuvuzi zitanga ubufasha ku ndwara zo mu mutwe. Nubwo buhari uhereye mu mudugudu ku mujyanama w'ubuzima kuzamuka. Ubwo rero niba abantu 4.7% ari bo bagana izo serivisi, biragoye kuzazamura ukagera kuri ya 95%. Nabonye rero ubu buryo bwo kumenya aho baherereye ukabegera, bituma iyo utagiye ucira umuntu urubanza, iyo utagiye umuha akato, ukagenda umwereka ibyiza biri mu kwivuza n'umuryango we, ukeraho ukabona ko nyine koko hari uburyo batekerejweho, noneho nabo bagakukangukira. Mu myaka mumaze mukora nk'umuryango wise Murunga Budaheranwa mu Rwanda UBR, mwageze ku kigifatika? Numva twarageze kuri byinshi bifatika, kuko muri abo barwayi nkuko nabivuze twahereye kuri 5, nubwo batatu mu muhanda. Mu muhanda nubwo batatu, babiri baje kwitaba Imana, harimo umubyeyi wari ukuze aza kugira ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso kubera gufata imiti nabi nyine, arabyuka rimwe aratangira aravuga cyane, babona yikubise hasi arapfa. Ni kimwe na wa wundi wa kabiri navuze, wari ufite uburwayi bwatewe n'ibiyobyabwenge, uretse no mu mutwe byari byamuteye n'ikibazo cy'umutima, aza kugira umwenge ku mutima, nawe aza kuba yicaye ahantu hafi y'umukecuru wipimiraga ibigage, babona arahira imyara nawe arapfa. Ariko abandi navuga ko mu by'ukuri abenshi bafashirizwa mu miryango yabo basubiranye ubuzima, nubwo wenda ataba muzima 100% nk'undi muntu utarigeze kugira ubwo burwayi, ariko byibura niba ari umuntu umenya ko umwenda wanduye akawumesa, niba umuntu umenya ko haza gukenerwa ibyo kurya akajya mu murima agakura ibijumba akabishyira ku ziko akabiteka. Hari n'abana benshi bagiye basubira mu ishuri, cyangwa se umubyeyi akaba ari we urwaye mu mutwe. Burya iyo umubyeyi ahungabanye n'abana birumvikana ko nta buzima baza kugira. Ubwo rero harimo ababyeyi benshi basubiranye ubuzima, bayoboye ingo zabo neza, bayoboye ndetse n'ayo matsinda. Hakaba ikindi kintu cyiza twagezeho ni uko abenshi ntabwo bagiraga aho kuba. Abafatiye umudugudu, urabivuga mu gitabo ahantu bita Impare, uwita umudugudu w'Amizero. Iminota y'ikiganiro yagiye kuri iki kiganiro, mwihangane, ntabwo
yaba ari umwanya wo gusoma igitabo cyose biba byiza ariko Cécile none se kwita kuri abo bantu no kwandika igitabo bizahure biti wandikiye nde urashaka kwamenya iki murakoze cyane numvise kwandika igitabo ari nk'umusanzu wanjye ku muryango nyarwanda cyane cyane ko nifuzaga ko ya mibare navuze iri hejuru y'abantu bafite uburwayi ariko ntibajye kwivuza numvaga niba nimwe mukunda kutubwira ngo cyambere ni amakuru nibabona amakuru y'ubuzima bwo mu mutwe bazamenya ibimenyetso nkuruza by'uko umuntu afite ibibazo byo mu mutwe tukababwira n'ubutabazi agomba guhabwa tukanabayobora kuri izo serivisi hanyuma kubishyira mu gitabo rero hari inama ku ihungabana yabaye muri 2019 nayo yize cyane kuri ubwo bushakashatsi ndumva madamu wa perezida wa Repubulika nyakubahwa Jeannette Kagame iyo nama yari ayirimo nagendeye cyane ku mpanuro yatanze muri iyo nama agira ati abantu bashobora kuba dutinyuke tuvuge ku bikomere kwemere ko bikomeye tubashe gukira urebye rero nanjye mu buhamya bwanjye nubwo nize ibyo bijyanye no kuvura mu mutwe ndi umuntu ntabwo nabura kuba mfite ibyankomerekeje uravuga ariko mu gitabo yego ndabivuga ibikomere byawe nabyo urabivuga bakubwiye bati mwana wanjye ntuzashinje urabivuga mu gitabo cyawe uravuga utari ko kubabarira kubohora no kubohoka yego mu gitabo urabivuga ukoresheje ijambo ry'ikigiriki wise ngo ni aphesis warabivuze mu gitabo hanyuma ariko uranavuga uti ngira ngo ni nyogosenge wahubwiye ati mwana wanjye ntuzave muri gatulika ni mwene mama wacu muri Katete Francine warabivuze mu gitabo ugaruka no ku ndirimbo ya Bonhomme uvuga ngo turi no mu minsi ijana yo kwibuka uvuga ngo iryo jambo rya nyuma bawe mwavuganye rya gutandukana ujye uryibuka igukomeze ukomere ariko cyane cyane uravuze ngo iyo ndirimbo narayangaga ngo warayumvaga mushake kuyumva uyu munsi noneho wayumva ukayirangiza cyane ndanayikunda nshobora tubwire rero uko wayitinyutse nkiyumva bwa mbere yaje ku rwibutso icyarwa ku gateme hari urwibutso hashyinguyemo bene mama wacu harimo umwe spesiyoza yari afite umwana ntekereza ko tumubona ubwa mbere bari bafatanye mu buhamya twahawe n'abamubonye nawe yavuze ayo magambo ajya gusa n'ayo Bonhomme avuga ati munyica ariko mundekera umwana mu buryo wabonaga amuproteje yumvaga yamubararaho we agapfa ariko umwana akasigara nahise rero nkiyumva ubwa mbere nyine nawe atarayikosora numva hari igikaya igitero yakosoye mbere yaravugaga ngo iryo jambo rya nyuma yavuze ngo iteka rintera igikomere koko nyine nkiyumva numvise nanjye ari inteke ikomere ariko nyuma buriya ziriya ndirimbo ni uburyo bumwe bwo kuvura abantu bafite ihungabana iyo ugezaho ukazisubiramo ukazumva ugeraho ukakira noneho ahubwo ugakuramo imbaraga aho kugira ngo bigusenye biguhungabanye ukarushaho gukomera no guharanira tukunze kubivuga ngo tuzusa ikivi basize batushije iyo ushikamye rero uhamije ibirindiro muri ibyo bintu mu bihe byiza mwagiranye bigufasha guharanira gusigasira icyo gihango hanyuma wagisigasira bikagufasha no kubaho Cécile Nsoza waravuze nanone ngo tujye tubibukira aho baruhukiye ngo ariko tunabibukira aho babaye yego ushingira ku bukwe bwari bwabereye mu Mayaga yego duhuriza ibyo bintu ndagaba ntose siko baba bazasoma igitabo nibyo
kubibukira aho bashyinguye nibyo biri mu nshingano zacu nk'ababibuka ni n'uburyo bwiza leta yadushyiriyeho nyine kugira ngo tujye tubona aho tubibukira ariko akenshi iyo tuhari twibuka umubabaro banyuzemo akenshi rero iyo wibuka umubabaro biragoye kuhita wema akenshi ushobora kujya hasi cyane ariko iyo ugeze aho ukibuka hahandi mwabaye ukibuka ibyiza mwahasangiriye ndabivuga muri ubwo bukwe bwo ku Mayaga Fidele yabitubwiye neza ati twibuke impundu zavugiye aha hantu ni byinshi rero byiza ni na bumwe mu buryo bwo kuvura bita gusubira ku isoko ugasubira ku isoko y'ibyiza bya byiza rero bigashobora kuzamura hahandi washoboraga gutsikamirwa n'inabi yabaye ahubwo bya byiza bikakuzamura bikakugeza hahandi nyine ushobora kugira icyo nese akarwa ku budaheranwa urakoze cyane reka dushimire umwanditsi twari kumwe muri iki gitabo ntabwo ndi bugira ikindi nongeraho ibyiza ni ugushaka igitabo kwisomera ariko kandi yanambwiye ko yanditse atagamije ko kiba igitabo cyo gusomwa ahubwo ni igitabo cyo gufasha abumva bafite uwo muhamagaro wo gufasha abandi mu gukira ibikomere no kudaheranwa n'amateka yabakomerekeje murakoze nubwo avuga ngo si icyo gusomwa ariko burya igitabo cyanditse n'icyo gusomwa turamushimiye nawe udacikwa n'iki kiganiro turagushimiye.